ザボリン社。
komeza wambara imbaraga Yesu asana imitima kandi atanga n'ubuzima Munyarwanda we komera humura Imana irakuzi komeza wambara imbaraga Yesu asana imitima kandi atanga n'ubuzima Munyarwanda we komera humura Imana irakuzi komeza wambara imbaraga Yesu asana imitima kandi atanga n'ubuzima komera komere Munyarwanda we komera humura Imana irakuzi komeza wambara imbaraga Yesu asana imitima kandi atanga n'ubuzima komera komeza urugendo we Munyarwanda we komera humura Imana irakuzi komeza wambara imbaraga Yesu asana imitima kandi atanga n'ubuzima ubuzima burakomeje yego Munyarwanda we komera humura Imana irakuzi komeza wambara imbaraga Yesu asana imitima kandi atanga n'ubuzima imbere ni heza ni heza Munyarwanda we komera humura Imana irakuzi komeza wambara imbaraga Yesu asana imitima kandi atanga n'ubuzima Komera, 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 komera,
Ubuzima bwanjye bwose nzi
kujyana ku musozi cyane rero gusa nuko kugira ngo
se ngira ngo hari enda wagira ngo umuyobozi wacu nubundi dusoza ashimira baje hanyuma ariko hanyuma pasteri usabira umugisha tugenda ndumva turabadusoje imana bakunda ndamuzi twaherukana gakera nawe ari hashize igihe mwakoze kumutekerezaho cyane mwakoze ibikorwa byiza byose mwakoze gufata mu mugongo abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mwakoze rero banyakubahwa bayobozi b'amatorero n'amadini muri hano twakiriye iwabo ahangaha maze n'iby'agaciro tuishimye cyane dushimire ubufatanye buri hagati y'inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta yaba ari umudugudu w'akagari umurenge ndetse n'abafatanyabikorwa bandi batandukanye barimo amadini n'amatorero ndetse n'imiryango ishingiye ku myemerere murakoze cyane rero imana bakoresheje muri nkeya ze twasiye kugira ngo abo kwigirwaho kandi no kugishwa inama izibagiwe data wa twese imyaka icyubahiro umugisha rero ni umuryango urabagirana kandi umugisha wa bose bari kwakira ibintu byiza imanzi muri bo kandi twasinya kugira ngo inka izororoke kugira ngo ntizagire umumaro umubyeyi wenyine ahubwo izabe inka y'urukundo inka y'amahoro inka y'umunezero inka y'ibyishimo inka yo kuzamuka inka y'ihumure cy'uko ubuzima bukomeje turarushimiye ko bari natwe ubwo dutangiye turadusoza ubuzima mu izina rya kirisitu umwari mukuru wacu amen ari kuvuga ko mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi yarokoye abantu bane harimo abakobwa batatu n'umuhungu umwe baraho ubu nta kibazo bafite ni abana banjye arabashimira ko mwamutekerejeho nanjye sinzabatererana twibuke twiyubaka ndashimira rero kandi nihanganisha abarokotse jenoside ati kandi nanone mfashe mu mugongo nihanganisha abarokotse jenoside bari hano turi kumwe bahumure imana kandi ikomeze ibarinde ibahe ubuzima ndabagirana ndayishimira yantekerejeho ndashimira cyane umukuru w'igihugu Paul Kagame waduhuje tukunga ubumwe tukaba dusabana ubungubu tukaba turi bene ubu twese turi abanyarwanda turabyishimiye navuga byinshi imana ikomeze ibarinde imana ikomeze ibarinde mwese Gracias.
aransika besige wibutegetse nokomera kushikaga nokuke mutinye kandi mutinye kwiteka imana yawe iri kumwe nawe kusanga kose reka tuvuge ngo amen ndavuze ngo bibiri ijambo aho tubisanga bisanga mu gitabo cya Yosuwa cy'icyenda kugira ngo twumve ijambo ry'ihumure ririmo no kugira ngo dusobanukirwe mbese Imana yakubwiye itangwa n'Imana Imana ivugana na Yosuwa yarari kubera ko Mose yari amaze gupfa kandi afite inshingano Israeli utayi kwamaze imyaka 40 agomba kugeza kugeza Kanani n'abatuza bakaryoherwa n'igihugu nk'uko Imana yari yarabibasezeranyije gusa Mose rero kuva bataragera gute batarambuka ngo bagere mu gihugu bitewe n'ukuntu Yosuwa yabonaga Mose abana n'Imana yabonaga bitoroshye kugira ngo umurimo yari afite azawushore azawukomeza bari ubutahe bamazemo imyaka 40 abantu bahuye byatubwira ngo abantu bose bari barambutse inyanja itukura abari barigeze imyaka 20 bose bari barapfuye hanyuma se rero abantu bavukiye mu butahe n'abahanze ariko toya uretse Yosuwa kumwimika rero ntabwo cyari ikintu cyoroshye yagomba kujya ubwoba ko gusimbura Mose cyari ikintu cyari cyoroshye hanyuma rero niyo mpamvu Imana ivugana nawe wenda yari arimo wenda umuntu yakusoma icyo cya mbere wenda umuntu ntabwo twasoma hose ngira ngo hano niyo mpamvu nafashe gusoza aya magambo yavuzwe n'Imana barambwiye ngo nta muntu warinda kuguhagarara imbere y'isi iminsi yose mubwira amagambo menshi ku wa gatandatu ukomere ushikame ku wa karindwi cyangwa ukomere ushikame urebye inshuro nyinshi aya magambo Imana yavuze iyabwira Yosuwa uhita wumva agaciro kawe Imana tugire neza Imana itanga ihumure iyo umuntu ageze ahantu adafite umuntu gusa ayo mateka murabizi twaciyemo aho umuntu yabaga nta wamuhumuriza uretse ijwi ryashobora kumvikana mu mutima ndikubwira ngo komera ndikumwe nawe Imana yari itanga ihumure ukabona uryamye ukabona urakeye uryama urakeye ukaryama ukabona urakeye ukabona urashatse ukabona urubatse ukabona urashyingije usinigewe nigewe ugeza mu isoko nigewe ngeza abakwe ni jyewe ngeze abakazana ni jyewe nshobora kujya guhembwa kuri banki ni jyewe wubatse inzu ni jyewe mvuye mu gihugu nkaba ngeze aho ngira inzu Imana itanga ihumure umuntu agahumurirwa umuntu agahumura aho isayo ibihuru byabaga bimuvuyeho akongera akagira ihumure nange nifuza kugira ihumure rituruka ku Mana Imana ishimwe hanyuma rero kubera umwanya nyine kuko ari mutoya ndashaka kuvuga none ko ihumure itangwa n'umwami ihumure itangwa n'umwami ndashaka kwifashisha inkuru iri mu gitabo cya mbere cyanditswe na Samweli igice cya 22 ni igice umuntu ahereye ku murongo wa 6 ni igice nanone cyerekana umuntu ashobora kuba mu bihe bigoye kuba mu bihe bigoye hano harimo umwami mubi ubundi umwami ubundi abereyeho gutanga ihumure ku baturage ariko uyu mwami witwa Sawuli ntabwo yabaye umwami utanga ihumure uzi ko hano nk'uko bibiliya bivuga
ariko agira undi mutima w'umuyobozi ukorana n'Imana
imanishi ariko ndimwe nta umuntu w'umuryango wo kwa Sawu nirengagije ko yamize nirengagije ko ashatse kunyica nta wo kwa Sawu ngo bararokotse haza kuboneka mu rero uyu mugabo utarakwiye no kugeruka gutya nujya kurokoka ntabwo hari igihe bidatuka ku mbaraga cyangwa se kuri uyu nguyu ngo yari akamuga imana yemera kukarinda ariko Dawidi amenye yuko ari uwo mu rubyaro rwo kwa Sawu ntiyagira inzika aramubona umushaka umurongo muri igice cya 20 mu gice cya 9 umurongo wabo ushatse kumvira neza bahera ku murongo wa mbere kugasoma ariko reka kubera igihe nsome aya magambo Dawidi aravuga ati kumbura kuko umurongo wa mbere bukeye Dawidi arabaza ati mbese hari uwasigaye wo mu muryango wa Sawu umugirire neza kugaya gutaha manshi amugirire neza kugaya gutaha cyazana ngo twese tugire imiryango irimo abantu bameze nka Yonatani ku buryo bwadukomokaho babaho ubwacu ko twabaye abakozi iyo ni humuri mbayeho mu muryango wanjye nkaba mbayeho neza uburyo abazankomokaho hari uwabagirira neza abana bange bafite ihumure abakomoka bose bafite ihumure si kimwe no kuvuka ku muryango navuga umuryango wa Ruvumwa umuntu abyaye nuko avuga umaze umuryango wa Ruvumwa aho ushobora kwibuka abantu kugira ngo igisekuruza cyabugire gute utandukane nacyo ariko Dawidi aravuga ati mbese hari uwaba yasigaye umuryango wa Sawuli ngo mugire neza ugahe Natani kandi mu nzu ya Sawuli hariho umugaragu witwaga Siba baramuhamagara ngo yitabe Sawuli umugaragu arabaza ati mbese wowe Siba nawe ati nige umugaragu wawe mwaravuga ati harya nta ukiriho mu nzu ya Sawuli ngo mugire neza ngo mugire imbabazi z'Imana Siba aramusubiza ati aracyariho umwana we Natani wamugaye ibirenge umwami arati abari abahe Siba arasobanura hanyuma ku murongo wa gatandatu nuko Mefibosheti mwene Yonatani mwene Sawuli yitaba Dawidi ageze imbere ye aba yubamye aramuramya maze Dawidi aravuga ati Mefibosheti aritaba ati karame umugaragu wawe ndi hano nibaza ko uyu Mefibosheti bamuhamagaye ibwami ntabwo yari kubura kugira ubwoba bitewe n'ibyo sekuru yagize nibyo sekuru yakoze hano uyu mu musozi w'ubumwe n'ubwiyunge ufite akazi gakomeye cyane kubanisha abantu bagize amateka atari meza ariko ibyanditswe byera bitwereka ko ibibazo ntabwo byatubayeho twenyine n'ahandi byageze gute byabaye niyo mpamvu tugomba kureba ingero nziza kugira ngo twubake umuryango mushya Imana yacyoshe ko leta yacu mu Banyarwanda ibanisha abantu ngo nari Imana ikorera mu mwami haleluya Imana ikorera mu muyobozi hanyuma rero Dawidi ku murongo wa karindwi humura ko ntazabura kukugirira neza kubwa Sawuli Yonatani kandi nzagusubiza imisozi yose y'inyarurembo ya sokuru Dawidi kandi uzajya urira ku meza yanjye iminsi gusa uyu ni umwami wanjye shaba kandi agatanga yubatse icyizere mu basigaye ko kwa Sawuli nubwo batari bakwiye kubaho ariko bungamo abo bakaba icyizere hanyuma rero aravuga ati rero Mefibosheti ndi muri akamuga ariko abagaragu ba Sawuli bose bazajya bakugurira iminsi yose uzabaho komera ushika manishi reka mvuge ku tuntu tubiri mu gusoza icya mbere umuntu umaze gukira ibikomere cyangwa se umaze kubakwamo icyizere reka dusome hano twumve Yesu ko yabwiye mu nkuru zo mu butumwa bw'Yesu bwanditswe na Yohana igice cya 9 hari inkuru tuzi ndetse abantu bakunda gusoma umurongo w'umunani haranditswe ngo
cyanje murugo munane aranze ngo abatura yibe nabambonaga che ahora sabe barabaza bati uyu siwe wicaraga asabigiza kureke umuntu yasabiza yari yarakomeretse komeretswa n'ubuzima yarabaye komeretswa n'ubumwe yarabaye imyaka myinshi ariko Yesu aramukiza arambwira ngo ikorere bwawe ahubwo kwese usabye gaca asabiza batanga niwe siwe mana nshi mu Rwanda rwacu rwiza unabitekereje asanga ubuzima bwawe asanga ubuzima bwawe abateguye ubugamba jenoside ntabwo batekereza ko ari ubuzima ntabwo batekereza ko ari ubuzima ariko imana yirukanwe ikoresheje ubuyobozi bwiza ikoresheje abo dufite icyerekezo ziraza zitambuze haleluya noneho rero abantu batangira kujya kwiga abantu babona uburyo bwo kwivuza abantu bava mu macumbi bava mu mashitingi bava kurya impumuro abantu babona uburyo bwo kwivuza abantu bajya kwiga abantu biga primaire bidashoboka biga kaminuza ubuzima bwa abantu barashinga ubukwe burashoboka nibaza ko wenda hari abatarabonye umwanya wo kubivuga ariko barashoboka uzi ko bongeye kugira ubuzima bwagomba kubaho kuko imana buri gihe ifite umugambi wo guhurizamo imigambi imana nyinshi mufashe ikiganza kugira ngo imana yagize neza reka tuyikomere n'amashyi imana yagize neza inshuti z'imana mureke tubyemere mureke tubyemere tunabyishimire abantu twishimire ko turi twishimire ko nta gusabiriza kuri bo twishimire ko kize ihumure ryaje twishimire ubuzima twishimire ubuzima hanyuma ubutumwa naha umuntu wese uri hano usoza soza dusome Yesaya igice cya 40:42 haravuga ngo nimuhumurize abantu banjye mubahumurize bahumurize abantu bajya mu ishuri hano rero ikintu cyitwa repetition iyo usubiye mu iki werekana agaciro gifite nimuhumurize abantu banjye mubahumurize niko Imana yayo ivuga muvuge ibyururutsa imitima ya Yerusalemu mukomere mubwire mubabwire ko intambara zabo zishize Imana yacu nishimye cyane haleluya aya magambo mureke bari tuyaduhumuriza ubu ni ubuhanuzi Yesaya yahanuye bitari byaba ariko abantu bakaba bazabaye bakora ariko Imana inagerekaho ko nubwo muzajya bakora ariko nzabakurayo nzabavanayo nzaza mbatuze nzaza mbahe amahoro nifurije kubwira amagambo yo guhumurizaga si mu murenge wacu wa Masaka gusa ahubwo ni mu gihugu cyacu igihugu cyacu tugire umwanya wo kubwira amagambo yo guhumurizaga yuko intambara zishize amahoro ariho Imana yatwishimiye urakoze bana bishimiye umwanya duhaye kugira ngo tuvuge ijambo ryawe imbere y'aba bantu bamaze igihe mu mahugurwa ariko kandi ni wowe utanga ihumure karamba karama ikava ku babyeyi ikagera ku buzukuruza ikagera ku buvivi n'ubuvivure turagushimiye uzakomeza kutwubaka kugeza igihe uzatwimura ngo dukina mu bwami bwawe uzatugeza hanjye muri sima gusa wacu amen murakoze ntabwo byoroshye kuko umuntu yatangira guhamya ku minota mike cyane ni ingingo zabwo nitwa Bazilete Emeliene na rokotse Jenoside yakorewe
navutse nubundi mbere genocide yakorewe abatutsi yabaye imyaka 33 amena ariko ngana ukuntu kubera Yesu Imana ishimwe ntabwo rero nabasha kuvuga byinshi ubuhamya bwanjye bwatangiye genosa amaraso y'umubabaro bwatangiye kivuka ku izina ryanjye bazireye kundi papa yarafite umwana yari yarise bazizane hanyuma njyewe rero yarise bazirete kubera impamvu ndavuga mu byiciro bine gusa ndahita ndekera aho ngaho abashaka guhamya numva ashaka kuzandika igitabo navutse rero 63 hari intambara ikomeye nabwo hanyuma uwo munsi navukaga rero bari barimo kwica abatutsi hanyuma mama we yagiye kumbyarira hari mu Rubingo kuko bari babikwa muri abakoronazo hanyuma rero abagabo bose bakikiza mu Rubingo papa aricara ararira ntabwo urumva ntiyari azi kuvuga wenda ati mwami Yesu yaravuze ati mana nibazirete yaba ari umuhungu nibazirete yaba ari umukobwa nibazirete aho ndahatambutse naravutse mvuka nyine nitwa bazirete ntabwo ari ukuvuga n'inka cyangwa amafaranga cyangwa ibindi ahubwo papa yaragenekereje kuko nari mfite undi witwaga bazizane njye banyita bazirete kubera uwo mubabaro w'impiri n'impiri bari bari gukoresha ntabwo rero ari ukuvuga ngo ni iki gihe byabaye ahubwo byahereye icyo gihe ndakura rero 73 nabwo mbona indi jenoside yabayeho ariko ntiyabaye cyane ariko nabwo hakomerekeyemo umusaza wanjye numva ko umubabaro nawutangiye kuva ndi mu nda ya mama 73 iratambuka byari bibi cyane ni urugamba rukomeye ni intambara mu kwiga nabi mu kutiga mu gukubitwa mu mashuri mu byabaye bibi reka nkomeze ngere 90 twarababajwe nabwo jenoside yari yakomeje gutegurwa ariko itari yashyirwa mu bikorwa neza nagira ngo nongere nibutse abantu ntabwo jenoside yakozwe 94 ahubwo yarateguwe kuva icyo gihe cyose nge ntabwo ko yateguwe kuva 63 ngiye 59 ariko bagenda babura umugambi wo kugira ngo bigire mu ntego hanyuma 90 nabwo byambereye bibi kuri jyewe ntabwo byari byoroshye kuko iwanjye aho narindi niho baje gushyingura Rwigema umusaza wanjye yapfuye bamushyinguye rero bakoresheje umutumba baraza baracupa imbere y'umuryango wanjye bati ngwino rero ushyire ibitaka kuri musaza wawe ndabirenga tugera 94 murumva urugero rwo kuva 90 kugera 94 byari ibindi bikomeye cyane byari bibi iwacu iwacu hari hariya nari nagiye kubivuga kubera amasaha nabonaga iminota yanjye ari mike navukiye hano Ikinyinya hahoze ari komine Rubungo kera twari dufite umurenge wa Rindera niho twajyaga mu murenge ubwo rero twari turagira ikigo cya Kami murumva iwacu byabaga ari ibintu bikomeye cyane hanyuma rero ubu ndahatambutse 94 rero iragera yari yamaze gutegurwa nongere mbwira abantu njya mvuga nti uwampa nka Kagame nkamubwira ukuntu bari bateguye ubwo twe twari twatangiye guhimba ku itariki ya 6 bivuga ngo Habyarimana yapfuye ku itariki ya 7 ariko ku itariki ya 6 kuko nge nari ntuye muri santere hari ya Kinyinya abamwi bose abasirikare ba Kampami ubwo ni ukuvuga ngo bari bagose tubona umuhanda wose wuzuye abasirikare ndumva indege yaguye iwanjye bamaze kuhabombarita kuko nagiye kumva numva 47 indege y'umukuru w'igihugu po hasi nibwo bahise babombarita iwanjye aho nari nkwiye muri santere yaho ya Kinyinya murumva rero ko yari yarateguwe ntagaruka ngo n'abandi bahamye indege ahubwo barabikoze kugira ngo umugambi wabo wo kwica abatutsi ubone gukurikizwa Imana ishimwe rero ko narokotse nagenze urugendo rwinshi murumva rukomeye umuryango wanjye wose warapfuye umugabo wanjye nari mfite n'abana hanyuma nagiye ngenyine ngenda no kuka gutyo ndagenda ndera narahabaye byabaye ibintu bibi cyane ndahava nageze Kanombe mu Musanze biba bibi ndazenguruka nageze Mureto ndarokoka nabaye mu Mirambo hariya Nyanza
Nyanza ndarokoka ndahava ndagenda dushaka kugira tugera kwirebero biranga aho twari mwebeshi barapfa ndazenguruka nkumva ko nazengurutse Kigali yose hanyuma ndongera rero ndokokera Saint Famille amena ntabwo rero naheranwe n'agahinda naje kongera kwiyubaka ndongera ndashaka ndi Romania nakundaga inkotanyi koko zarandokoye hanyuma ngirwa ubuntu bwo kurongorwa n'inkotanyi turabana turabyarana ariko wa mubabaro ukindimo numva ko na wose ariko Imana yaje kugira neza rero nakiriye Yesu ndi kumwe n'umugabo ndetse nawe yakira Yesu ariko ntabwo byabaye byiza n'ubundi narongera ndapfusha yaguye hano hepfo mu midugudu aho badutuje yitwaga Johnny umuyobozi waramuzi yari umugabo mwiza wasengaga yarakiriye Yesu umukiza we kuko yambereye mama ambera papa kuko yarambwiraga ati nzaguhoza ntabwo uzagira umubabaro wagize imashimwe rero yaratashye hanyuma ndasigara murumva ko byari ngombwa ko numva ko nagomba guta umutwe ariko ntabwo naheranwe narongeye ndavuga ngo buriya Yesu uri muri jyewe agiye kugira ikintu akora Imana ishimwe rero narongeye ndiyubaka ndakomeye mfite abana ndetse mfite n'abuzukuru kandi nkomeje gukunda Yesu nkaba nabwira rero bavandimwe inshuti abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ntimuheranwe n'agahinda ahubwo mumenye ngo imbere yacu hari ibyiza ndakomeye kandi ndakomeje nanjye ndi umwe mu bashobora kujya gusana imitima y'abababaye kandi ndi wa wundi ubundi wabaga mu bitaro CH abanjyana n'asaze nari umusazi ariko Imana yangiriye neza irandokora Imana ishimwe reka rero ndekera aho ngaho amasaha iminota yanjye irashize ubundi ubuhamya bwanjye uba amasaha ane nigeze no kuvugaho ahandi ariko ni amasaha ane kugira ngo urangire neza kandi numve nduhuza ariko nararuhutse ntimugire ikibazo Imana ishimwe Akoze cyane.